Kazo makuru ku buryo burambuye amakuru mugiye kugezweho nanjye Habimana Abdu aya makuru ahagarariwe na Alphonse Bahire ikaze makuru yo muri jo tubabwire ko ministri w'ubanye n'amahanga n'ubutwererane ambassadeur Nduhungirehe yatangaje ko u Rwanda rudateze kugirana ibiganiro na FDLR igizwe n'abisha abatutsi barenga miliyoni mu Rwanda mu mwaka w'1994 Mubano u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo umaze imyaka utifashe neza ahanini biturutse ku bufatanye bwa guverinoma ya RDC n'umutwe w'iterabwoba wa FDLR mu gihe RDC nayishinja u Rwanda gushyigikira M23 ariko rukabihakana RDC imaze igihe ikwirakwiza ikinyoma cy'uko u Rwanda rwayoherejemo ingabo ibihumbi bine zagiye gushyigikira umutwe wa M23 mu ntambara urwanamo na FDLR igisirikare cya Congo mu kiganiro na BBC ministri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane ambasaderi Olivier Nduhungirehe yagaragaje ko u Rwanda nta ngabo rugira muri RDC icyakozwe ari ugushyira ubwirinzi ku mipaka kubera umutwe wa FDLR uhora ushaka guhungabanya umutekano w'igihugu Ambasaderi Nduhungirehe yavuze ko ku byerekeye M23 u Rwanda rwasabye mu buryo bweruye RDC kuganira n'uyu mutwe bagashaka igisubizo kirambye iki kibazo. Umunyamakuru yihutiye kumubaza niba uko u Rwanda rushishikariza RDC kuganira na M23 ngo rwiteguye kuganira na FDLR. Nduhungirehe agaragaza ko ibyo bidashoboka kuko FDLR ari umutwe wakoze genocide. Ambasaderi Nduhungirehe kandi yanavuze ko u Rwanda rwiteguye gusinya amasezerano yose yaza ari mu nyungu z'umutekano w'igihugu. Intumwa z'u Rwanda RDC na Angola zo ku rwego rw'abaminisitiri zizahura tariki ya 16 Ugushyingo umwaka 2024 zisuzume raporo y'inzobere mu iperereza riherutse kwemeranya ku bikorwa bigize gahunda yo gusenya FDLR burundu no gukuraho ingamba z'ubwirinzi u Rwanda rwashyize ku mupaka uruhuza na Congo. Naho mu yandi makuru tubabwire ko ambasade y'u Rwanda muri Mozambique igiye gufungwa guhera kuri uyu wa gatatu tariki ya 6 n'iya 7 Ugushyingo 2024 bitewe n'imyigaragambyo ikomeye iteganyijwe Maputo muri iyi minsi ibiri. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane ambasaderi Olivier Nduhungirehe yasobanuriye TV10 ko icyemezo cyafashwe na Leta y'u Rwanda mu rwego rwo kurinda abanyarwanda urugomo rw'abigaragambyo. Imyigaragambyo yitabirwa na abashyigikiye umunyepolitike Venancio Mondlane uyobora ishyaka rya Podemos kuva komisiyo y'amatora ya Mozambique yatangaza ko Daniel Chapo wa Frelimo ariwe watsinze amatora y'umukuru w'igihugu yabaye tariki ya 9 ukwakira umwaka 2024 ku majwi 76%. Mu gihe imyigaragambyo ikomeje Mondlane n'abandi banyepolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Mozambique bashinje ingabo z'u Rwanda zisanzwe zikorera mu ntara ya Cabo Delgado kujya i Maputo guhangana n'abigaragambyo. Aya makuru yamaganywe na guverinoma y'u Rwanda n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi. Minisitiri Nduhungirehe yabajijwe niba nta mpungenge z'uko abigaragambya basanga abanyarwanda mu ngo zabo bakabagirira nabi asubiza ko inzego z'umutekano za Mozambique zashyizeho ingamba zo kubarinda. Naho mu yandi makuru dukomereje mu gihugu imbere abohereza ibikomoka ku buhinzi mu mahanga bahawe amakamyo akoze mu buryo bugezweho aho afite frigo zizajya zifashishwa mu gukonjesha imboga n'imbuto mbere y'uko byoherezwa mu mahanga. Namakuru ni amakamyo 9 yatanzwe na NAEB ku bufatanye n'umushinga USAID mu guhangana ndetse no
ndetse no kugira ngo ibicuruzwa bibe byagezwe ku isoko bimeze neza. Ni mu gihe kandi abahawe ayo makamyo babyishimiye, babiganiriza umunyamakuru wacu Daniel Akizimana. Bamwe mu bohereza imboga n'imbuto mu mahanga bagaragaza imbogamizi bahura nazo zituruka ku kutagira ubushobozi buhagije bwo gukonjesha umusaruro mbere y'uko woherezwa mu mahanga. Yakaremye Francois na Annie Justine Uwamahoro bombi bohereza ibikomoka ku buhinzi mu mahanga. Ugasanga tuzanye umusaruro ugeze kuri packhouse, ubukonje butakiri bwose, ariko uyu munsi wa none twakuraga kuri kuba farmers. Dufite famu ka Gitumba na Kayonza na Rwamagana, twahakuraga kujya tugeze aho tutunganyiza free zone. Mu by'ukuri business yacu dukora fresh produce, ni ukuvuga imbuto n'imboga biko bigenda ari bibisi, bikaba bitandukanye n'abandi bashobora kohereza wenda ibitunganyije processed cyangwa ibyumishije. Iyo rero bigenda ari bibisi bisaba kwitondera cyane cyane mu byanye n'ubushyuhe na kugira ngo bitangirika. Ibi ni perishables, ni ibintu bishobora kwangirika mu buryo bworoshye. Nyuma yo kubona ko abohereza mu mahanga ibikomoka ku buhinzi byangirika, bagorwa no kubona uburyo bwo gukonjesha. Kuri ubu bamwe muri bo bashyikirijwe amakamyo akozwe mu buryo bugezweho yifashishwa mu gukonjesha imboga n'imbuto bikagezwa ku isoko mpuzamahanga bitarangirika. Ni amakamyo yatanzwe n'umuryango w'Abanyamerika wita ku iterambere mpuzamahanga USAID binyuze mu mushinga wawo wiswe Kungahara Wagura Amasoko. Keisha L. Ifyom uhagarariye USAID mu Rwanda no mu Burundi avuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yemera ko gukura ku ishoramari ry'umwuga ridaheza kandi rirambye rituma abikorera mu Rwanda babasha kugira ubushobozi, kwagura ibikorwa byabo ndetse no gukomeza kugera mu masoko mashya. Uyu munsi turishimye cyane kandi dufite ibyiringiro byinshi ku byo ejo hazaza hateganya. Abanyarwanda bohereza ibicuruzwa mu mahanga bafungura amarembo y'ubucuruzi atuma haboneka inyungu nyinshi ku bahinzi, ku bigo by'ubucuruzi no ku muryango mugari. Umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere iyoherezwa mu mahanga ry'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi na YEB, Claude Bizimana, agaragaza ko bubashyize imbaraga mu gufasha bohereza mu mahanga ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi kohereza y'umusaruro ufite ubuziranenge. Uyu munsi rero twagerageje kugira ngo kimwe mu bibazo twahuraga nacyo cyo kubungabunga umusaruro, cyane cyane ubukonje bw'umusaruro kuva mu mirima kugera mu nyubako zikonjesha hano kuri Naeb. Kimwe muri iki kibazo rero kwari kugira ngo abahinzi nabohereza ibyo bihingwa mu mahanga babone uburyo bashobora kubungabunga uwo musaruro. Niyo mpamvu twabitekereje dufatanyije n'abafatanyabikorwa bacu, bamwe mu bohereza mu mahanga ikomoka ku buhinzi n'ubworozi ariko byangirika bitewe n'ubukonje bitaba byujuje, twumvikanye ko twabafasha. Mu buryo rero twabafashije ni uburyo bwo kubaha imodoka zifite ubushobozi bunini zo kugira ngo zijye zibungabunga umusaruro kuva mu mirima kugera mu byumba bikonjesha, haba ari hano muri Naeb, haba no ku kibuga cy'indege cy'i Kanombe. U Rwanda rugaragaza ko uburushyize imbaraga mu guteza imbere ubuhinzi bw'ibyoherezwa mu mahanga, kuko mu myaka 5 iri imbere ruteganya kwinjiza miliyari 1.9 y'amadolari ya Amerika avuye mu bikomoka ku buhinzi byoherezwa mu mahanga. Daniel Hakizimana, Flash TV. Harakoze cyane, andi makuru tuyakomereze mu butabera. Urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwategetse ko Miss Inshuti Muhedo Divine w'Abanyampinga w'u Rwanda umwaka 2022 ahamwa n'ibyaha byo gutwara ikinyabiziga yanyoye ibisindisha no gutwara ikinyabiziga utabifitiye uruhushya rumuhanisha igihano cy'igifungo cy'amezi 3 gisubitse mu gihe cy'umwaka umwe. Urukiko kandi ako kanya urukiko ngo rumaze gukurikirana ibyo byose yarakurikiranyweho, rwategetse ko Miss Inshuti Muheto Divine hamwe n'ibyaha 2 muri 3 yari hakurikiranyweho agahanishwa igihano cy'igifungo cy'amezi 3 asubitswe mu gihe cy'umwaka umwe ndetse n'ihazabu y'190,000. Rwategetse ko Miss Inshuti Muheto Divine ahita afungurwa urubanza rukimara gusomwa.
Urukiko kandi rwategetse ko Sengabo Jean Bosco wamenyekanye cyane nka Fata ku mavuta afungwa iminsi 33 y'agateganyo kubera ko hari impamvu zikomeye zituma akekwaho ibyaha akurikiranyweho. Fata ku mavuta akurikiranyweho ibyaha byo gukangisha gusebanya kubuza amahwemo hifashishijwe mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa ivangura n'ibindi binyuranye. Bivuze ko Fata ku mavuta wari ufungiye kuri station ya polisi agiye guhita ajyanwa mu igororero rya Nyarugenge mu gihe ategereje ko ashobora kujurira cyangwa kuregerwa urubanza mu mizi. Rwagaragaje ko hari impamvu zikomeye zituma akekwaho ibyaha rutegeka ko akurikiranwa afunzwe iminsi 33 y'agateganyo rwibukije ababuranyi ko kujurira bikorwa mu minsi 5 gusa. Ikaze mu yandi makuru tubabwire ko ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro kirasaba ubuyobozi bw'intara y'Amajyaruguru kurushaho gukusanya umusoro weguriwe inzego zibanze kuko mu mwaka 2023-2024 intara y'Amajyaruguru ariyo yaje inyuma mu gukusanya uyu musoro kuko ngo muri miliyari 7.3 zari gukusanywa ngo hakusanyijwe miliyari 6.7 gusa. Mozonora tugeze inkuru ku buryo burambuye. Mu misoro yeguriwe inzego z'ibanze ariyo yo gusorera ibibanza amaza akodeshwa ndetse n'ibindi, intara y'Amajyaruguru niyo yaje inyuma y'izindi ntara ndetse n'umujyi wa Kigali mu gukusanya uyu musoro. Kuko mu mwaka 2023-2024 muri iyi ntara y'Amajyaruguru intego yari yo gukusanya miliyari 7.3 muri uyu musoro weguriwe inzego z'ibanze, gusa umusoro wabashije gukusanywa ungana na miliyari 6.7 gusa, bingana n'ikigereranyo cya 91.6%. Bituma iyi ntara iza inyuma y'izindi ntara ndetse n'umujyi wa Kigali mu gukusanya uyu musoro. Aha ni naho komiseri wungirije ushinzwe abasora ndetse n'itumanaho mu kigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro Uwitonze Jean Paul avuga ko uyu musoro utagakwiye kuza inyuma kuko ari ibibanza ndetse n'amazu akodeshwa bisorerwa muri uyu musoro. Uko umushyitsi nabonye ko intara y'Amajyaruguru yari inyuma muri iyi serivisi y'inzego z'ibanze, rero bidutera imbaraga kuvuga ngo izi miliyari 7.6 gusa ni inzego z'ibanze, ni ibibanza tubishyuye rwose bitanga ko tubishyuye. Ni ubukode bw'abazi hari ayo dukodesha cyangwa se dukodesha abandi ni ipatante, ipatante n'ubundi dukoresha neza ibihe bimuzaka ku buryo rwose tukabyemeza tugafatanya nka PSF n'inzego z'ibanze ndizera yuko aya mafaranga twanayagwa na kabiri. Mu mboni za bamwe mu bikorera bo muri iyi ntara y'Amajyaruguru bavuga ko hakwiye gukorwa ibishoboka byose kugira ngo uyu musoro ubashe kuba wakwiyongera, n'ibintu banahurizaho na guverineri w'intara y'Amajyaruguru Maurice Mugabo wa Gahunda. Hari uko abaye ba mbere, hari n'abo twabaye ba nyuma. Ibyo rero nta kazi kiriho ntabwo ni igisubizo, ariko mu gihe cyo gutegura ya ntara y'umunsi wa kabiri biratanga icyifuzo ko abantu baba basesenguye kugira ngo noneho gufata ingamba bishoboka byakorwa. Turacyafite umwanya wo kuyoboza umwaka utaha hose hose kazaba bishoboka, ntabwo twaba twazamutse hamwe kandi muri bice n'icyenda n'imbuka hari amafaranga 12, ibyo ntabwo ari byo, tugomba muri iyi kugenda mu mujyi umwe. Komiseri mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro niwe Nshuti Ronald wavuga ko bazakomeza kuba hafi ubuyobozi bw'intara y'Amajyaruguru kugira ngo buzabashe kwesuye umuhirwa w'umusoro. Ariko iyi ntara cyo tugera tubona nuko abantu bo bumvise neza aya mategeko tubona bo bumvise neza imisoro yose baratubaye bakanakorwa neza tukaba tubashimiye.
tukaganiye tukarushaho gusobanura kandi kumara ibitekerezo byatanzwe nyuma y'ubonye ko n'ibibazo bihari ahubwo n'ibintu twabonye hari byinshi twakemura ari yo mpamvu tuzakomeza kubasura kugira ngo na tuya tuba twose tuvuka tube twatanga igisubizo muri rusange umusoro w'ubutegetsi bwite bwa leta arakoze cyane andi makuru tuyakomereza mu mujyi wa Kigali aho bamwe mu baturage bakodesha inzu mu mujyi wa Kigali baribaza uzabahoza amarira baterwa no kuzamurirwaho ibiciro by'inzu buri uko nyirabizo bitekereje bavuga ko ngo nibura umwaka umwe mu gihe cy'umwaka bashobora kuzamurirwaho igiciro inshuro ebyiri bagasaba ko inzego za leta zakora ibishoboka byose iki kibazo kikabonerwa umuti nkuko Danton Gasigwa biteguye muri inkuru nanjye nifuza nkuko leta igenda igenda ibiciro ku nibyo bitandukanye babona nko kugenda ku majasi ugasanga hari ibiciro leta yashyizeho bidahinduka yagashyizeho nibyo biciro mu bintu byanye n'amaso Sanzi Furafisi tumusanze mu murenge wa Muhima avuga ko akora akazi ko guhereza abubatsi mukunze kubita bayede uyu mugabo ingingo yo kuzamurirwaho ibiciro by'inzu ayumva cyane kuko ari ubuhamya bwe bwite fisi ngo nazibagirwa ijya mu bayeho bwo yaragituye mu murenge wa Gatenga yego nese muri cyo 15 arangira abangu ngo makoshyira 20 ayo 20 ntago nari nyiteze nani nyiteze ngo makoshyira amezi 2 kuri 100 nkamoha 130 kuko niyo numvaga nteganye ngize ngo ndatamvuye mu kazi ngo urishyura ukwezi kumwe 130 urumva kutazamura gutyo ntabwo nabyumvishe neza amafaranga y'inzu nge ntabwo nyafite habaho gutongana hagati yanye nawe kuba kwishi abako duturanye barahurura cyane bigezeho mbura amafaranga kumukina namwe ya mbere ndayihorera nsubira mu kazi bukiye mu gitondo nje nsanga yashyizeho ingufuri igari nsanga yafunze Uyu nabagenzi be ntibyumvisha impamvu banyiramazu ngo bashobora kubyuka bakazamura ibiciro by'inzu yabi yo gucururizamo cyangwa guturamo nyamara uyikodesha atagishijwe inama ibintu bafata nko kubura urwego rubishyiriraho ibiciro ntarengwa cyangwa se nibura umuntu ahabwa igihe yitegure kuzamura amafaranga atabishobora akabera nabonye umwanya wo gushaka handi ikibazo nk'abantu nkatwe dukodesha mu mujyi wa Kigali hari igihe ubyuka ugasanga nyiramazu niba kodeshaga inzu 30 ugasanga ahise akubwira ati inzu nayurije negejeje ku 35,000 ukibaza impamvu inzu yayurije ariko wajya kureba ugasanga nyamara kuba yurije nta kintu yongeyeho nta mucanga inzu yayiteye mbese uko wagiye miri niko ikiri ugasanga nta nubwo ndavuze ati nashyizemo sima cyangwa se wenda nahinduye ikintu cyangwa se ukumva nyine ukumva ahise yuriza inzu yaza kuba yabinteguje na no gushakisha n'iyindi ko ayo mafaranga ari menshi nabonaga nta kintu ku nzu cyongeweho nkareba nkasaga nta sima yindi yongeweho nkabona nkasaga nta rugi rundi rwongeweho nkabona inzu ntiyimutse urumva ntago byari kutabinyorohera uburyo bwo kutamuvuga ngo muhaye amafaranga angana gutyo natwe mushana ngo yongereye nyine ukumva kumenya ngo ngibintu ngo byarahenze ngo byariyongereye ukibaza niba wenda sima yashyize mariyo yiyongereye ni cyangwa urugi yashyizeho niba ari rwo rwiyongereye aba kubwo basanga harimo akarengane gakabije kuko akenshi ngo usanga bitesha umwanya bakodesha bajya gushaka andi mazu bagasaba inzego zitandukanye kwinjira muri iki kibazo bakareba uburyo barengera umuntu wese ukodesha muri uyu mujyi wa Kigali hari abantu burize inzu nta kintu yahindura ko we abitekereje ikindi abakodesha amazu ugasanga ukwezi kwageze uyu munsi niba mwajyanye amasezerano saa 8 z'umugoroba ukabona saa 1 z'amitondo araje ari gukomanga ngo nyishyura ebana wanakanga ukabona urugi arugukuyeho urugi akarukora rwose akarutwara akarubika bibaho nanjye nifuza nkuko leta igenda igenda ibiciro ku nibyo bitandukanye babona nko kugenda ku majasi ugasanga hari ibiciro leta yashyizeho bidahinduka yagashyizeho nibyo biciro mu bintu byanye n'amaso yiga amazu yabo arabavuna kuyubaka ariko natwe kubona amafaranga tubishyura natwe biratuvuna natwe biratuvuna se wonyine ariko ugasanga inzu handi ari ni hikiri aho kumva amafaranga bayazamuye yabaye menshi inzu ntibayimuye inzu ntibashyizemo ikindi kintu cyacu niba namba nafashe inzu ya 50 wenda ugasanga aho nkora wenda mpembwe 200 urumva iyo anyurije akanyuriza 20 abari menshi ko ngiye mba narabaze niba ndi 150 ndamana nabaze ko nzakoresha ndi 20 urumva yakoresha kuzamuye atakugishije inama ingaruka ya mbere nuko utangira kugira stress zo gushaka indi nzu
birasa naho bari kugosorera mu rucaca kuko bigaragara ko nta gisubizo cyavuba gihari. Dore nk'umuyobozi ushinzwe ihiganwa no kurengera umuguzi muri Rika yitwa Emmanuel Mugabe avuga ko kijyana no kugenda no gushyiraho ibiciro by'ubukode bw'amazu ngo kitarakurwaho. Aherutse no kubwira itangazamakuru ko hari ikibazo kimaze kugaruka kenshi mu matwi yabo ko Rika nk'urwego rushinzwe kurengera umuguzi harimo n'abakenera serivisi zo gukodesha amazu ngo bazabyiga bafatanyije n'abandi bakareba koko niba bikwiye ko hajyaho igiciro ntarengwa cy'amazu cyangwa ubundi buryo bwakorwa neza kugira ngo ukodesha arengerwe kandi n'ukodesha arengerwe. Ikibazo kizamuka ry'ibiciro by'amazu uko bwije n'uko bukeye ni ingingo hamwe na hamwe yanakunze guteza impagarara n'amakimbirane hagati y'ukodesha n'ukodeshwa. Ingingo bazamura ibiciro bagaragaza ko ihura n'izamuka ry'ibiciro ku masoko. Abakodesha nabo ntibumve neza impamvu inzu yakwiyongera nyamara imishahara yabo nta n'urumiya rwiyongereyeho. Ikaba ingingo izakomeza guteza impaka muri rubanda mu gihe nta muturambye wavuga uterwa iki kibazo. D'Antoni Gasigwa, Flash TV. Harakoze cyane. Andi makuru tuyakomereze mu ntara y'Uburasirazuba aho mu Karere ka Nyagatare. Aha ubuyobozi bw'Akarere ka Nyagatare burasaba abaturage bo mu mirenge ya Tabagwe na Rukomo gufata neza ikiraro cyo mu kirere cyambuka umugezi w'Umuvumba bubakiwe kugira ngo kibagirire umumaro w'igihe kirekire. Abaturage bagaragaza ko kigiye gukemura ikibazo cy'ubuhahirane n'imigenderanire hagati iyo mirenge ndetse binagabanye impanuka. Ntirenganya Charles yatashye umuhango. Imirenge myinshi y'Akarere ka Nyagatare usanga itandukanywa n'umugezi w'Umuvumba. Birumvikana ko ubuhahirane n'imigenderanire hagati yabo ishingira ku biraro byambuka uwo mugezi. Hamwe na hamwe usanga hari biraro byaba ibya kijyambere cyangwa ibishaje bya gakondo. Mu bihe bitandukanye, Akarere ka Nyagatare gafatanije n'abafatanyabikorwa bako bagiye bagerageza kubaka ibiraro byo hasi n'ibyo mu kirere kugira ngo bafashe abaturage guhahirana. Kuri iyi nshuro haragezweho ikiraro cyo mu kirere gihuza imirenge ya Tabagwe na Rukomo. Bamwe mu baturage bo muri iyi mirenge twaganiriye bagaragaza ko bari basanzwe banyura mu mazi n'amaguru cyangwa bikabasaba amatike menshi bajya kuzenguruka. Umurenge wa Tabagwe twahahiranaga nabi bitewe n'aya mazi. Aribwo nagiraga ngo nerekwe umudamu aho uwitwa Nyakwigendera Benine yaje kugwiramo hano mu cyambu ahangaha. Ni muri ngoma ariko ntabwo nari nakajyaho bitewe n'aya mazi ari hano kujyaho byatugoraga. Rimwe na rimwe twajambagiraga hatuzuye ngo gutya habahuze tukajya kuzenguruka ikiraro cyo hakurya iriya bushara. Twagendeshaga amafaranga mbega urugero kuva hara mu ibara tujya Rukomo twategeshaga ibihumbi bibiri. Kuri ubu barishimira ko batazongera guhendwa ndetse nta n'umuntu uzongera kugwa mu mazi kuko impanuka nk'izo zagiye zibaho mu bihe bitandukanye. Iki cyaradufashije ni ikintu ubu cyaduhuzaga n'ikigo nderabuzima cya hano Rurenge na hano haraguru. None ubu ngubu sahize niyo umurwayi yarwara yagera hano haraguru ku kigo nderabuzima. N'imihahirane irakomeza yiyongera. Byari bigoranye cyane, byari inzitizi, ariko turashima Imana yuko twabonye ikiraro tugiye kujya duhahirana. Ibyo tweza hano muri Nyakagarama tubizamukane hano muri Ngoma bigende neza. Nubwo iki kiraro gifite ubushobozi bwo kuramba nibura imyaka 60, umuyobozi w'Akarere ka Nyagatare Bwana Gasana Stephen asaba aba baturage kugifata neza kugira ngo bazabashe kugikoresha mu gihe kirambye. Ubwo rero icya mbere cyo gukora ni ukuvuga ngo kirano bakwiriye kugikoresha neza bafite ibyazo umusaruro. Icya kabiri ni ugufatanya ahabaye ikibazo bakakigaragaza ku buyobozi no kuri izo komite zashyizweho hagasanwa. Ibi barenze bakabwira ubuyobozi hakiri kare tukaza tugafatanya kugira ngo tugisane kugikoresha neza no kukibungabunga cyane cyane. Iki kiraro cyuzuye gitwaye agera kuri miliyoni 190 z'amafaranga y'u Rwanda. Harimo agera kuri miliyoni 60 zatanzwe n'akarere, ayandi atangwa n'umushinga wa Bridges to Prosperity. Mu myaka 3 ishize, Akarere ka Nyagatare n'abafatanyabikorwa bako bamaze kubaka ibiraro bigera ku 10 kandi biri gufasha abaturage mu buhahirane no mu migenderanire. Ntirenganya Charles, Flash TV, I Nyagatare mu Burasirazuba bw'u Rwanda.